Yes, reka dutangire na episode ya 12. Ndetse muribuka kangaha muri ofisi hamwe Nyiramwiza wacu asigaye akora, abakozi bari batangiye kuba bamuvuga bati ese mwabonye ibyabaye ku mugoroba washije? Ati mwabonye ko Nyiramwiza wacu yabashije kuba yasubirana n'umugabo we, kandi bakomeza kuba bavuga ngo babashije kuba bahana divorce. Ndetse umwe mu bakobwa bakorana bari kuba babariza nkuru yakomezaga avuga ko ari motari wayamuhaye ayo makuru, ndetse akomeza ababwira ati njye nzajya nkomeza mbashakira amakuru. Ako kanya disi ka Nyiramwiza niko kwinjira kabasekera, ariko kabasekera muri view wanse nyine yanse kubona rimwe utakongera kuba wayibona. Ndetse bakomeje bamuvuga bamunegura, nawe yagezemo yitwara nk'utamwumvise. Kumbe barakwereka muri ako kanya wa mukazini cyangwa se mubyara wa Ryu nawe yari arimo atambuka. Nibwo ka Nyiramwiza kacu kamuhamagaraga kagira kati Mr. Ryu, ati waba ugiye hehe? Ryu niko kuba yagaruka, arangije atangira kuba yakaganiriza akabwira ati biriya bintu wabashe kuba wakora, ati ntago ari byiza habe na gatoya. Ati biriya bintu wakoreye mu modoka yawe, ati abantu bose babibonye. Ka Nyiramwiza niko kwa kambwira ati abantu mba ngomba kuba nabaye icyo bashaka, kandi sinitaye ku magambo bakomeza kuba bamvugaho. Ati bityo ndi kuba narebaho ni urukundo rwanjye n'ubuzima bwanjye, ati abandi ibyo bavuga ngire ngo ntabwo mbashe kuba nabyitaho. Ati ahubwo ahangaha hari amadosiye nari mbashe kuba mufitiye, ati ndatekereza wareba ukaba wampa ibisubizo. Ndetse nibwo anti wabo yazaga atangira kuba yakubita inshyi umukobwa amubwira ati gute watinyuka kuba wajya kurara mu rugo rw'umwana wanjye, ndetse Isano yahagera ukaba wamubwira amagambo ameze kuri ukamwitwaraho kuriya? Ati se byari ngombwa ko uba wakambara ubusa ukaza imbere ya Isano? Umusore yatangiye kuhamubwira ati ariko anti ibi ngibi ntabwo byemewe n'amategeko, cyangwa se kuba waza gukubitira umuntu hano mu ruhame, ati ni agasuzuguro. Ubwo anti yakomezaga avuga ati ngo habaye kutumva, ati gusuzugura, ati se ngewe nsuzuguye nde? Ati aka gakobwa nazi n'ahantu gaturuka kaje kisanga mu muryango wacu, ati ni kuri kuba wavuga ngo ngende agasuzuguye? Umukobwa Nyiramwiza niko gutangira kuba yamubwira ati ariko anti turabona ahangaha turi mu bantu benshi, yaba niba dufitanye ikibazo, ati wareka tukagikemura biri prive. Ubwo anti niko kuba yarakara amubwira ati gute watinyuka kuba wambwira ayo magambo? Agiye kuba yamukongera kumukubita urushyi, Ryu aramufata aramubwira ati uyu nguyu ni umwe mu bakozi banjye, ati kandi ntabwo nakwemerera ko wongera kuba wakora ibyo uri gukora, ati kuko ntibyemewe n'amategeko habe. Ubwo anti niko gutangira kurakara, atangira kuba yabwira wa musore wacu ati urakeka aka kanya ugeze muri iyi kampani nawe umaze kuba wagira imbaraga ku buryo ushaka kuba wahangana na anti wawe? Ati ngenda kuzi kuva mu bwana wawe mpaka kugeza ubu ngubu ukuze, ati gute watinyuka kuba wampangara? Ati sugize igihe nabashije kuba nagirira muri uru rugo njyewe? Disi uyu muhati yari afite ubwibone ndetse no kwikunda cyane no gukunda abandi, akaba akunda akurikije ku giti kimwe, atabashe kuba yareba ku rukundo rw'umuntu. Nyiramwiza ariko gukomeza kuba yamubwira ati ariko kubera icyo uhora utekereza amafuti? Ati nta gihe watekereza ibintu bizima. Anti niko kuba watangira kuba yababwira ati ubwo ngubwo muri ahangaha rero mushaka kuba mwanyiteranya ngo mube mwantuka, ati ariko ntibiza gukunda, ati kuko wenda kuzi cyane, ati ubu ngubu uri ahangaha utegereje ko Ryu abasha kuba yapfa cyangwa se yava mu buzima, ati ukaba wajyana imitungo ye, ati ariko ndagusezeranya ntashidikanya ko ibyo ngibyo ntibizigera bibaho mu gihe nzaba nkihari, ati kandi ndabizi ko na papa we cyangwa sogokuru yiwe ibyo bintu atabasha kuba yabikora ngo abashe kuba yaguha imitungo yiwe. Ati uranyumva neza? Ati urabona ukuntu ubashe kuba wansuzugura muri aba bantu? Kandi niba mwitegereje neza uyu mugore niwe wari uje afite akavuyo ndetse n'amahane ari kuba yarwana, ariko ageze ahangaha atangira kuba yavuga ngo umusore wacu uru atangiye kuba yamwandagaza mu bakozi. Yatangiye kuba yababwira ati nzareba uko muzabaho, ati ngiye ko mbashe kuba nakigendera, ariko
muzabasha kuba mwahura n'ibibazo. Ati dore aho nibereye. Rwibutsa kureba neza niba waradukoreye subscribe, nuba utarayikora ube wayikora, ndetse ujye no muri comment tubwire ukuri kumva iyi nkuru. Nubasha kuba wayikunda cyane uze kuba washyiramo imitima myinshi, ndetse nuza kuba wayishimira uze kuba wadukandira kuri share, uyihereze bagenzi bawe nabo babasha kuba bakirebera inkuru nziza, ndetse zibigisha isomo ryo kuba bagabanya imishiya mu buzima bwabo, bakaba bakundana na bagenzi babo ndetse bagasangira bikeya bafite muri byo. Kumva umusore yatangiye kuyamubaza niba akiri kubabara, umukobwa niko kwamubwira ati reka reka. Umusore niko mvuze amubwira ati ntuze kuba wakita ku magambo uriya mugore abashe kuba yavugira aha ngaha. Ati nanjye ni kuriya bandize. Ati kandi uriya mugore ntiyigeze ashyingiranwa n'umugabo n'umwe, ntiyigeze anabyara umwana n'umwe. Ati niwe wareze Riyu kuva mu bwana bwe kugeza akuze. Ati niyo mpamvu uri kubona ari kwitwara kuriya. Ati rero nizere ko utari buze kuba wabyegereza umutima. Ka Nyiramwiza disi nako nta mutima mubi wako kagira. Kakomeje kuba kabwira umusore ati ariko nyuma y'ibyo byose njye na Riyu, ati twahanye divorce. Ati kandi urabizi yakomeretse. Ati nagombaga kuba najya kuba namwitaho. Ati se n'ibyo ngibyo yakagombye kuba yabindenganyiriza. Umusore niko kuba yamubwira ati rero ubu ngubu ugomba kuba wabireka. Ati ndaza kuba najya kuba namwitaho nta kibazo. Ka Nyiramwiza niko kuba kamubwira ati ibyo ngibyo nta kibazo. Ati ndaza gukomeza nkora kuri ya projet twari turi gukoraho. Ati kandi niza kuba yarangira ndaza kuba nakubwira. Ati kandi nihaza kuba wagira ibibazo ubonamo nawe cyangwa se amakosa uze kuba wambwira. Kumbe muri ako kanya agakobwa kari kamaze kuba kabwira Ruwo ati ariko reka mbanze kuba najya kuba nareba umugabo wanjye nubwo twatandukanye mbe namurebaho bwa rimwe. Kumbe kageze aha ngaha mwibuke anti w'umusore yari yahoze ari kugacondagura byacakagura iki, katangiye kuba kakitera make-up ahantu bagakubise iki kugira ngo umusore ataza kuba yabishona cyangwa se yabibona. Niko kumara kuba kakitera make-up, karangije kaza kavuga aha ngaha ati sheri, ati nakuzaniye ibiryohereye. Ati kandi nizere kuri buze kuba wabikunda. Iyo niko kuba yamubwira ati ariko asistanti iyi ntiyambwiye ko ari buze kuba yakureba. Agakobwa niko kuba kamubwira ati ibyo ngibyo bireke. Ati wowe banza urye, ati ibindi uraza kuba wabimenya nyuma. Umusore niko kuba yatangira kwihumuriza ibiryoherera cyangwa se ibiporezo. Atangira kuba yabwira agakobwa ati ariko ndakeka ibi ngibi narigeze mbiryaho na mbere. Agakobwa niko kuba yakitegereza, arangije akabaza ati kubera iki witeye make-up nyinshi? Ati anti yaba yigeze gukubita? Umusore bigaragare ko nawe yari azi anti wiwe. Agakobwa katangiye kuba kabyoroshya karamubwira ati we banza urya ibindi biraza kuba biza nyuma. Ati kandi ikindi nabashije gukora imyaka 4. Ati urumva muri iyo myaka 4 mfite experience yo kuba nahura n'abantu bagiye batandukanye kandi benshi. Ati urumva ibyo bankorera ntabwo mba mbyitayeho. Ndetse umusore muri ako kanya yarababaye ndetse ararakara. Agakobwa gakomeza kuba kambwira ati sheri banza urya ibindi uraza kuba wabimbaza nyuma. Umusore yakomeje kubabara ariko aba yabikagaragariza binakoko ndetse karabibona. Karangije niko kuba kambwira ati niba utakunze ibituzi ryanjye, ati bimpereze mbe nabyirira cyangwa se nze kuba nabiasista cyangwa se assistant nyine aze kuba yabyirira. Umusore niko kuba yamubwira ati ariko njye nabirungurira nakubwiye ndwaye. Ati ntabyo mfite ngomba kuba nabirya. Agakobwa niko kuba kambwira ati rero njye ngiye kuba nava aha ngaha nigendere. Ati mfite akazi kenshi ko gukora. Umusore niko kuba yamubaza ati se ugiye hehe? Umukobwa niko kuba yamubaza ati se ya marushanwa cyangwa se ya Trojan Horse Mountain turi kuba twakora ya projet, ati ntabwo uyiziho? Umusore yatangiye kuba yajya kure mu nteruro, atangira kuba yakibuka bimwe mu byo yavuze. Agakobwa gakomeza kamubwira ati ubu ngubu nibyo ndi kuba narebaho. Ati kandi ngomba kuba nabikora bikarangira neza nkabasha kuba natsinda. Barakwereka iyo yatangiye kuba yakibuka ari kubwira assistant ine ati ugomba kuba warekura umukobwa agakora icyo ashaka, ndetse kubera ko ibyo akora bikunze agakomeza akaba yabikora nta muntu uri kuba wamubangamira.
assistant nyine nawe niko kwamubwira ati yego bosi ati nk'uko mubishaka niko bigomba kugenda. Kumva agakobwa kakomeje kuba kamubwira kuri poroje, umusore niko gukomeza kwigirishwa gatangira kuba kamuha sheri ati noneho ubaye iki. Umusore niko kwamubwira ati ndumva ibikomere byanjye bikongera kuba byandya ati ndakeka nkeneye imiti. Agakobwa niko kwa kamubwira ati reka mbashe kuba nayikuzanira, kumbe muri ako kanya assistant nyine nawe yari ari kuza agiye kureba umusore niko guhita amuhamagara nyine niko kuba yakitaba aramubwira ati bosi ati ubu ngubu ndi ku muryango ngiye kuba nakinjira. Assistant nyine yahise yinjiramo, umusore atangira kuba yamubwira ati ariko wakiguryiwe ati ko nakubwiye ngo nubwo uriya mukobwa agiye kuba ari wenyine ari mu kazi ngo ujye umucunga ujye ubikora. Cyatangiye kuba cyadagadwa, umusore niko kuba yakibwira ati niba ari kuba yakora ibyo akunda narakubwiye ngo jya umukomeza umubi iruhande, naza kuba yagira ikibazo cyangwa se yahura n'ikibazo tube twabimenya vuba. Ati none ubu ngubu ibibazo ari kuba yacamo ntabwo turi kuba twabimenya, ati ndi kuba nabimenya biri kujya kurangira. Ati urumva turi buze kuba twabikemura gute cyangwa turi bumufashe gute? Disiriyu wacu murabizi neza ko abahangayikiye Nyiramwiza. Yakomeje agituka arangije ariko murabizi nawe nta mutima we agira. Arangije niko kuba yakibwira ati va ahangaha ati ujye kuba wagira ibyo ukemura vuba. Kumbe kiri gusohoka ahangaha umukobwa yarakibonye niko kuba yagihamagara ati assistant yine ariko kubera ko cyari kiza amakosa kivuyemo we na boss wacyo cyahise kibwaka kiva aho ngaho kirirukanka cyane. Umukobwa nawe yaragarutse ahangaha ariko kuba yabaza umugabo wiwe ati se abashije kuba yakongera guhura n'ibizazane cyangwa se mu nda hiwe hongeye kuba hamurya. Boss Riyo niko kuba yamubwira ati oya ati ahubwo ni ikibazo gito yagize atagiye ku bitaro. Umukobwa niko kuba yamubwira ati ariko nawe ugomba kuba wajya ku bitaro ati ndakeka aribyo byaba byiza cyane. Kumbe muri ako kanya agakobwa katangiye kubwira kabwira umusore ati fasha ahangaha mbe nakwereka, ati fasha ahangaha wowe wansuzumira ibingibi niba biraza kuba byaba byiza kuko ubwo ndibuze kuba nabimurikira boss wanjye ru. Umusore yamufashije ahangaha arangije atangira kuba yakitekereza design ahangaha kari kakoze, atangira kuba yakabwira ati ni nziza ati irimo kuba yakurura abantu ndetse nashushanyije neza rwose ati ndetse n'amabara wakoresheje nayo ni meza cyane. Niko kwa kamubaza ati se urabona biri buze kuba byanyorohera kuba yaza gutsinda abandi? Umusore niko kuba yamubwira ati ariko iyo uza kuba warambwiye mbere mba naragufashije ati ariko n'ubundi ntabwo uri buze kuba wagira icyo mburana. Umusore niko kuba yakabwira ati mba ngufashije ariko uribuka yuko twatandukanye. Agakobwa niko kuba kamubwira ati ariko njye nawe twigeze kuba twashyingiranwa ati niba wamfasha wankorera iyo faveri tukaba twabikura mu nzira nabyo. Umusore niko kuba yakabwira ati ariko njye naragukunze ariko wowe sinzi niba uba unkunda ati se ubundi buriya wowe uba unyitayeho? Agakobwa niko gutangira kuba kasekamo aho ngaho kubera amagambo umusore yari ari kuba yakabwira, ariko disi umusore wacu uriya we yari ababaye. Agakobwa ko kakomeje kwisekera disi ahangaha. Umusore niko kuba yakabwira ati rero ati ndaza kuba nagufasha ati ariko biraza kuba byakenera ibitambo ati kandi nawe ndabizi neza ko ubizi ko ntacyo ubusa kikihaba. Agakobwa kacu katangiye kuba kadagadwa ndetse nariyo ahangaha akomeza yiyumvira aravuga ati genda ujye kuba wanzanira sketch ziri hejuru hariya ku kabati ati nizo uri buze kuba wakoresha mu byo ugiye kuba wakora. Agakobwa katangiye kuba kambwira ati se urumva ndi buze kuba nakoresha sketch zawe ati ntibazamfata buriya? Agakobwa ariko karamubwira ati nubwo twatandukanye cyangwa se twahanye divorce njyewe numva nkigufitiye urukundo ati kandi gusa mba numva ntatagaruka ahangaha kubera ko wowe ufite umugore ati ufite umugore mu bana. Katangiye kuba kavuga iby'abagore. Umusore arakabwira ati se kuba wavuga uwe mugore? Agakobwa niko kuba kambwira ati se madame Isano si umugore wawe? Umusore niko kuba yamubwira ati se wari wabona njye nawe turi kumwe? Agakobwa niko kuba kamwibutsa ati uribuka muzana kuri airport se? Ati ndetse n'ukuntu mwahoberanye biriya ntago ari ibintu by'abantu bahoberana kupfa kuriya gusa. Ati wari uje kuba wanyereka ko ufite umugore ngo ntazongera kuba nakubangamira.
umusore niko kuba yamubwira ati icyiza ni ukuri kuba watera sitora atari byo. Ati se mbashe kuba nakubwira yuko cyagenze hariya ari we nje kureba wabyemera. Agakobwa niko kuba kambwira ati reka reka nigendere kuba nazana ibyo wantumye. Ati izo sitori zawe ziri kuba zankurura zikanshuka, nkumva ndashaka kuba naguha ukankozamo curubaro yawe. Umukobwa niko kuba yajya kuzana za disayini, arangije azihereza umusore. Umusore aramubwira ati weze igumana uraza kuba wakoresha izo ngizo. Ati kandi ndabizi neza ibyo uri kuba washaka cyangwa se intsinzi uri gushaka, ati uraza kuba wayibona bitakugoye. Ndetse aha ngaha agakobwa kacu ka Nyiramwiza, umusore yari abashije kugaha dizayini nziza ndetse zishushanyije neza, gatangira kwibwira mu mutima ati ba bantu bose bajya banseka bavuga ko nta kintu nshoboye ndaza kuba nabatsinda. Agakobwa niko kuba katangira kuba kabaza umusore ati se gute waba ubitse izi dizayini? Umusore niko kuba yakabwira ati erega nakubwiye ngo uri uwanjye. Ati kandi icyo uzaririra cyose nkifite, ati ngomba kuba nakiguha. Disi umusore yari yuzuye urukundo ndetse n'amagambo meza, ndetse nta kintu atajyaga akora ngo ako gakobwa kaboneka gakunda, ariko ko kabaga kabitereye iyo disi ntabwo kabaga gashaka kuba kabyumva cyangwa se ngo kabimenye. Umusore niko kuba yakabwira ati rero uze kuba wazikoresha, ati ndabizi neza ziraza kuba zagufasha. Barakwereka aha ngaha agakobwa kacu ka Nyiramwiza kamaze kuba kabona blueprint iri aha ngaha dizayini, katangiye kuba kakibaza byinshi. Umusore niko kuba yakabwira ati reka kuba wayireba cyane cyangwa ukomeze kuba wakibaza byinshi. Ati ndabizi ibyo ugiye kuba wavuga ariko ceceka ujye kuba wakora. Kumva aha ngaha umukobwa yatangiye kuba yamubwira ati iyi blueprint umpaye, ati niyo nabashije kuba najyana kwa porofeseri ubwo najyaga kuba namureba ndi kuba ndi ku isoko rihanganye n'abandi. Umusore muri ako kanya umukobwa amaze kuba yamubwira gutyo, yatangiye kuba yakibuka ubwo yari ari kumwe na wa mugabo wari umutwaye bise anko wiwe, ndetse aha ngaha yari ari mu bitaro ari muri kondisiyo mbi. Umusore niko kuba yamwegera, umugabo niko kuba yamubwira ati uzite kuri Isano. Ati ndagusabye, ati uzite kuri Isano. Umusore ndetse nawe yari ahagaze aho ngaho. Kumbe muri ako kanya hinjiye umuganga, bigaragara ko umugabo k'ubuzima katari kari kugenda neza cyangwa se katari kari kuba kagenda neza mu buzima. Umusore aho ngaho yarasohotse ndetse umuzehe yari ari kuba yavurirwa muri VIP. Umusore niko kuba yasohokamo aho ngaho mu cyumba ubona ko ahangayitse ndetse ababaye. Ndetse ako kanya ari kuba yasohoka, Madame Isano niko kuba yahita yinjira. Umusore ndetse nawe yari ari kuba yabyibuka ibyabaye muri uwo munsi. Barakwereka bidatinze ndetse muribuka neza ko umusore wacu nawe yari yakoze impanuka ari kumwe na anko wiwe. Yasohotse aha ngaha mu bitaro ari mu kagare, ndetse atashye kugera aha ngaha yahuye na Madame Isano. Umusore niko kuba yabwira abarinzi be ati musukura aha hantu, ubwo abarinzi nabo niko kuba bava aho ngaho, barabizi baba bagiye mu kazi cyangwa se bagiye kuba batangira akazi. Umusore yatangiye kuba yabaza Miss Tani ati porofeseri ari hehe? Madame Isano niko kuba yamubaza ati sibyo uri kuba wambwira ni ibiki? Umusore niko kuba yamubwira ati ndabizi ibyo wakoze, ati kandi ndabizi ko ari wowe wabashije kuba wakiba poroje z'umugore wanjye. Ati ndi kuba nakubaza ati icyo kinyendaro cy'umuporofeseri kiri hehe? Madame Isano niko kuba yakomeza ahakana. Umusore aramubwira ati ibyo ndi kuba nakubwira njye ndabizi neza, ati kandi ugomba kuba wanyumva. Ati se igihe ndi kuba nakubariza ntabwo uri kuba wanyumva? Ati ubundi gute washatse kuba wakiba poroje y'umugore wanjye? Ntabwo nari nzi ko nawe ufite ubwenge nk'ubw'abana bigeze aha ngaha. Ati gute ubundi mwatinyutse kuba mwakiba poroje z'umugore wanjye? Mwibuke neza umusore porofeseri ari kuba yabaza aha ngaha ni umwe wigeze kuba yakubita kuri ka kandi k'umugore we, cyangwa se umwe aho Nyiramwiza yagiye kuba yatanga ziriya dizayini niba ari kuba yasaba akazi, porofeseri akaba yarongora wa mukobwa akaba yamufata ku ngufu. Mutaza kumva ari gukomeza kuba yamubaza uyu mukobwa Madame Isano mukagira ngo we hari ikindi bari gupfa, amufitiye inzika z'uko yashatse kuba yarongora umukobwa we cyangwa se yanamurongoye, yarongoye umugore wiwe. Yakomeje kubaza akakobwa hano kabona katari kumusubiza, niko kuba yahaguruka atangira kuba yakaniga akabwira ati ndakeka uyu munsi byaba biri buze kuba byarangirira aha ngaha nutaza kuba wambwira ahantu kiriya kigoryi cyihishe. Ese wowe umenye ikigabo cyagufatiye umugore ku ngufu
wabyitwaramo ute cyangwa se wagaragaza ayahe marangamutima? Ese nawe watangira kuba wabikurikirana nk'uko uyu musore ari kuba yabikora? Icyo mba nagusaba ni ukuba wadukorera subscribe ngo utazacikwa na episode izakurikira iyi ngiyi, ndetse ujye no muri comment utubwire uko uri kubona iyi nkuru. Nubasha kuba wayikunda ushyiremo imitima myinshi, ndetse nubasha kuba wayishimira uze kuba wayisharinga kuri bagenzi bawe, ndetse niba wibagirwa kuba wadukandira like kuko ni ingenzi cyane.